Bibiliya yagaragaje ko niba ari igihe kibi gifite igihe cyiza kizagisimbura kandi niba ari igihe cyiza hazaza igihe kibi muri iyi si nuko Imana yabigennye niyo mpamvu uzasanga umuryango umwe washingiye undi washinguye ahubwo icyo dusaba Imana nuko twigisha kumenya uko twitwara muri ibyo bihe mu gihe byasimburanye iteka ryose hazamuka abahanamanuka iteka ryose hamanuka abahanazamuka Niba warazamutse rero bana neza n'abamanutse kuko nabo bamanutse barazamutse Niba waramanutse bana neza n'abazamutse kuko bazamutse bavuye hasi ngo umunsi umwami yaricaye ngo ahamagara abanyabwenge ababwira ati mu bwenge mufite ndashaka mushaka ikintu nzajya ndebaho nishimye nkababara nakirebaho mbabaye kandi nkishimye nzajya nkirebaho kinzandira akababaro kandi nkirebaho kinzandira ibyishimo ngo baragenda bakora impeta nziza cyane y'igiciro ngo bandikaho ijambo rivuga ngo ndabashuje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha Eka dushimira Imana ko tugize kandi umugisha n'amahirwe byikongera kubana namwe mu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ryayo namwe kandi tubasabira umugisha buryo mubane natwe umunsi ku munsi Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagire neza Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umubwiriza ibice bitatu dusome duhere ku murongo wa mbere Aravuga ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro icyenda ibyo umuntu akora yirushya bimumarira iki Imana ishimwe cyane ndagira ngo tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima ijambo rivuga ngo kumenya uko witwara mu gihe cyose ugezemo kumenya uko witwara mu gihe cyose ugezemo niba hari ikintu gikomera ni igihe kandi niba hari ikintu kigira imbaraga ni igihe mu buzima bwanjye ndabizi ko njya ngorwa no gutegereza umuntu niba umuntu duhanye gahunda akambwira ngo duhure saa 9 bikagira saa 9 ndaje saa 9 n'igice ndaje saa 10 ndaje saa 10 ndaje akagenda rimwe na rimwe hakaba ari nubwo wihanganiye kumutegereza bikarangira taje cyangwa se ukaza guhamagara ukumva telefone na ikiriho kandi watakaje umwanya umutegereje ugasanga utashye utanamubonye na wa mwanya wagupfiriye ubusa wagakwiye kuba wakozemo ibindi Niba hari ikintu kigorana no gutegereza kandi niba hari ikintu none dusabwa no gutegereza Bibiliya iravuze ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo Munkundire tugandire kuri ijambo rivuga ngo kumenya uko witwara mu gihe cyose ugezemo Bibiliya wumvishe ko yavuze ko ibihe bisimburana
kandi ntacyo twabihinduraho yewe bene da nuko imana yabiremye niko yabigenye ntacyo wakora ngo bihinduke ahubwo icyo dusabwa ni kimwe nukwitoza kumenya uko twitwara muri bino bihe imana yagenye hari igihe umuntu abari mu bihe byo gukundwa agakundwa n'umuzi n'utamuzi agakundwa n'umukuru n'umutoya uwarize n'uwize n'utarize ufite n'udafite bose bakamukunda mu gihe uri muri icyo gihe cyo gukundwa ugomba kumenya ko hazaza n'ikindi gihe reka mbabwize ukuri ibi mbabwira ntago ari bishya mu matwi yawe ntago ari bishya mu maso yawe birashoboka ko ndi kuvuga nawe ibyo wanyuzemo cyangwa urimo kunyura mu uyu munsi wagakwiye kumenya uko witwara muri icyo gihe ukunzwe kuko ubizi neza ko kizasimburwa n'ikindi gihe kandi iyo witwaye neza muri icyo gihe cyo gukundwa iyo geze muri cya gihe cyo kwangwa ubanirwa neza nabo witwayeho neza muri cya gihe haleluya hari warimbye ngo nta gihe kitagira iherezo nta nijoro ridacya Beneda reka nkubwire naje kukubwira ngo Imana itwigishe kumenya uko twitwara mu gihe icyo ari cyo cyose twinjiyemo Niba uri mu gihe cyo kwangwa menya ko icyo gihe ugomba kumenya uko cyitwaramo Niba ari igihe cy'ubukene menya uko cyitwaramo beneda iyo umuntu atasobanukiwe igihe harimo n'uburyo cyitwaramo agira ngo ahatuye baramwanga agira ngo ahasengera baramwanga agira ngo ahakorera baramwanga ntabwo wakwanga ahubwo sobanukirwa ese igihe ndimo ntabwo ari ingaruka z'ibyo nikururiye tuze kumenya ko hari n'ibihe twinjiramo atari ko Imana yabigennye ahubwo ari ingaruka z'ibyo twe twakoze kandi nusanga nanone uri kunyura mu gihe cyazanywe n'ingaruka z'ibyo wakoze nanone uraza gusabwa kumenya uko witwara muri icyo gihe kugira ngo uzakivemo amahoro turamutse dusobanukiwe ko igihe kimwe gisimburwa n'ikindi gihe reka nkubwire ufite yabana neza n'udafite hari umurimo yavuze ngo nyura mu misozi nyura mu mataba ngo hose niko harushya umutima ngo ariko njye nsaba uwiteka uwiteka nawe ntatinde kunyumva bibiliya yagaragaje ko hari igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda nubwo uri mu gihe cyo gutaburwa menya ngo n'igihe cyo kudoda nacyo kirahari nubwo uri mu gihe cyo kwangwa menya ngo n'igihe cyo gukundwa uruhare ariko se urimo uracyitwaramo gute ngo umunsi umwami yaricaye ngo ahamagara abanyabwenge ababwira ati mu bwenge mufite ndashaka ko mushaka ikintu nzajya ndebaho nishimye nkababara nakirebaho mbabaye kandi nkishimye nzajya nkirebaho kinzanira akababaro kandi nkirebaho kinzanira ibyishimo ngo baragenda bakora impeta nziza cyane y'igiciro ngo bandikaho ijambo rivuga ngo byose bizashira babwira umwami ati uzajya uyirebaho wishimye ujye umenya ko bino byishimo bitazahora uzajya uhita ubabara kandi uyirebaho ubaho uzajya ubona ko kubabara bizashira wishimye icyo gihe urimo mukunzi mwiza nshuti muvandimwe wowe unteze amatwi uri hafi nawe uri kure menya ngo siko bizahora icyo gihe gifite ikindi kihe kizagisimbura haleluya
Menya ngo aho wicaye hari ikindi gihe kizaza kihicaza undi muntu nawe kikujyana handi hantu. Munsi y'ijuru, munsi y'ijuru, ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyacyo, kandi icyo ngicyo gifite umusimbura wacyo. Ahubwo turaza gusoza tubwira Imana ngo nitwigishe kumenya uko twakwitwara mu gihe cyari cyo cyose twinjiyemo. Aho bibiri yivuga ikavuga ko hari n'igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. Bene da kino gihe se nitwagisohoyemo. Nitwagisohoyemo. Aho umubyeyi ataha mu rugo ntahoberane n'abana be, ntahoberane n'umukabe, ukabanza ukajya gukarabuka ukagira gute. Ibyo ni ibihe byadushyikiye twese muri rusange. Ariko hari n'icyo gihe umuntu akigeramo ari wenyine. Rero nkwiye kumenya niba ndi mu gihe cyo kudahoberana nkitwaremo gute. Kuko iyo hatabaye kukitwaramo neza, umuntu akigwamo atakiriye cya kindi gihe kizagisimbura. Bibiliya yagaragaje ko niba ari igihe kibi gifite igihe cyiza kizagisimbura, kandi niba ari igihe cyiza hazaza igihe kibi. Muri iyi si ni uko Imana yabigennye. Niyo mpamvu uzasanga umuryango umwe washingiye undi washinguye. Niyo mpamvu uzasanga mu rugo rumwe bari kuvuza impundu babyaye, urundi rugo bari kuvuza induru kubera ko nabo babyaye umwana bakamubyara apfuye. Ababyayi babiri bagatwita amezi icyenda bakajya kwa muganga mu bitaro bimwe, umwe agatahana umwana undi agatahiraho ngaho. Niko mu isi bigenda. Bamwe bagashyingirwa abandi bagapfakara. Bamwe bakarangiza amadiplome bakayahabwa abandi. Beneda, iyi si niko imeze, nta masengesho ashobora kubihindura. Ahubwo amasengesho naduha imbaraga n'ubwenge bwo kumenya uko tubyitwaramo. Ariko ibyo bihe ni uko Imana yabigennye, nta n'icyo wabihinduraho. Ahubwo icyo dusaba Imana ni ukutwigisha kumenya uko twitwara muri ibyo bihe, mu gihe byasimburanye. Mu gihe uguwe neza uri kurya no kunywa, ukamenya ko hari abari mu bihe bitari ibyo kurya no kunywa, kandi ukamenya ko icyo gihe nawe urimo gifite ikindi gihe kizagisimbura, ukabana neza n'abari mu kindi gihe kitameze nk'icyo urimo. Niba Imana ikwicaje ahantu, menya uko ubana n'abatahicaye, kuko hicaye hari abandi bahicaye, kandi igihe kizabihindura nawe kikujyana ahandi, nabo kibicaza ahandi. Menya uko ubana n'abantu muri icyo gihe Imana igushyizemo. Niba uyu munsi ufite hiti, niyo mvugo bakunda gukoresha, menya ngo iyo hiti hari abari bayifite uyu munsi batayifite. Kandi wicara ubizi neza ko ejo bizahinduka, bituma ubana neza n'abari mu bihe bitandukanye n'ibyurimo. Beneda, icyama tugasobanukirwa bino bintu ni ukuri pe twabana neza mu mahoro. Umutoya yabana neza n'umukuru, uri hejuru yabana neza n'uri hasi, kuko burya ngo ahazamuka ahanamanuka. Iteka ryose ahazamuka aba hanamanuka. Iteka ryose ahamanuka aba hanazamuka. Niba warazamutse rero bana neza n'abamanutse, kuko nabo bamanutse barazamutse. Niba waramanutse bana neza n'abazamutse, kuko bazamutse bavuye hasi. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Numvaga Imana yashyize iri jambo ku mutima rivuga ngo itwigishe kumenya uko twitwara.
mu gihe icyo ari cyo cyose twinjiyemo. Cyo kurira no guseka, cyo kwishima no kubabara, ibyo bihe byose Imana yabigennye gutyo. Na Yesu yabinyuzemo. Ariko nasomye ijambo rirambwira ngo ubwo yageragejwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Wowe wubatse bana neza nabo bitagenze neza, kuko nabo ntibifuzaga ko bigenda uko byagenze. Wowe ufite bana n'abadafite, wowe wize bana neza nabo batagize amahirwe yo kwiga, kuko ibihe birasimbura. Imana ikwigishe, Imana inyigishe kumenya uko mbyitwaramo. Niyo mpamvu Manowa ageze mu rugo agasanga umugore yagenderewe na marayika, yaravuze ngo wongere ugaruke utwigishe uko tuzagenza uyu mwana ugiye kuvuka. Imana ikwigishe, nanjye nyigishe kumenya uko twitwara muri bino bihe turimo, cyangwa turimo, cyangwa twenda kwinjiramo. Kuko ibyo turimo uyu munsi ibyo tuzaba turimo ejo. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana turagushimiye kuri Imana nziza, uri uwo kwizerwa kandi uri uwo kwiringirwa. Nta wera nk'Uwiteka, nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Nyigisha abanteze amatwi bigisha, abamama, abapapa, abasore n'abakobwa, twigishe kumenya uko twitwara mu bihe ibyo ari byo byose tuzinjiramo. Uyu munsi niba ari byiza twigishe kumenya uko twitwara muri ibyo bihe byiza, niba ari nabibi twigishe kumenya uko tubyitwaramo, kuko ntacyo twabihinduraho. Niko wabigennye ngo buri kintu cyose munsi y'ijuru wakigeneye igihe cyacyo. Havuga ibihe byinshi, gutabura no kudoda, guhinga no gusarura, kwimana no guhabwa, guhobera no kudahobera. Ibyo bihe byose byaragenwe kandi tugomba kubicamo, ariko twigishe kumenya uko tubyitwaramo, kuko ni wowe wenyine utanga ubwenge. Ndagushimiye kuje kutwigisha kumenya uko tubyitwaramo, tukabana n'abantu bose amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Mbifurije kumenya uko mwitwara mu bihe byose runaka muzaba mwinjiyemo. Amen.